Murakoze cyane inshuti bavandimwe, twongeye kandi kubiyegereza kuri chaîne yacu kugira ngo dukomeze dukurikirane ibyiza byagiye biba byinshi kandi byiza, kandi n'ibindi biracari inyuma. Abantu aya masomo ngo barayishimiye cyane y'amateka, kugira ngo bagende bumva n'ibiranga umuco wacu. Rero tubahaye ikaze, turashimira abakomeje gukoraho, gukora subscribe, share na commentaire. Abo bose turabashimira ko barerekana umuco mwiza, umuco w'urukundo. Ni nako ubushize twababwiye ko turangwa n'urukundo, abantu bose ko barabikora neza. Rero nje ubiyegereza, amazina ni yayandi ntiyahindutse, nta ikizungu nashizemo, ni Ndayishimiye Edmond. Rero tukaba turi kumwe n'umutumirwa, umutumirwa wacu dukunda cyane, ugenda atuzanira ibyiza umunsi ku wundi. Baramukunze. Cyane, narabibonye. Urimo nanjye. Kubaganirira neza, ngira ngo na message bazigushikije ngaho ngo ubu ngubu nuko ziraza. Byaroroshe. None ngaho kandi subira ubibwire ngo hariho abandi basha baje uyu munsi batari bakuzi, bibwire kugira ngo tuze gukomeza ikiganiro. Sawa, murakoze kubw'ikaze muduhaye. Murakoze kabisa. Amazina ni yayandi, ni Senga David. Twishimiye ikaze ryanyu. Kandi ko ndabona ko abantu ni nk'aho bazirikanye umuco. Bamwe batangiye kugaruka mu muco, kandi impamvu bagarutse ku muco ni uko mu biranga umuco bimwe na bimwe twababwiraga, ni uko batangiye gushigikira uru rubuga cyangwa se iyi channel. Iki ni cyo kimwe Ni uko baye bayibonamo umusaruro kimwe uzabafasha. kiranga umuco. Bawukurikiranye umuco. Umuco. Kandi bamwe iconzeho, bamwe kera bambwiye ngo batangiye kubyigisha abana, ngo batangiye kuzirikana. Aha kuzoza babishiramwo. Telefone Ese zabo. niko utazacitse ca cuma cabo kinini bazamanika mu nzu? Ngo ni televiziyo. Televiziyo, televiziyo dahi, televiziyo. Sinema, mugani bariyo sinema jya basaza bakazavuga. Ese aba sinema na televiziyo? Ndabizi we gacupa we, ibi ngibi ga tubiboneye ahangaha. Niho gatubabwira ngo igituma abantu batibagirwa umuco ni uko uri mu kubona n'ubu ngubu bari mu kugenda benshi, bari mu kugenda, wa mufomoro ni wa wundi, igisekuruza ni cya kindi, ntibaragihindura. Ntawe baravuga ngo bagiye guhindura umuco, ngo bafomore mu Cyongereza cyangwa mu Gifaransa. Ariko hari aho umuco wa Kinyamurenge wahindutse. Ese kera kose we wagazwa no mu muhanda, hari ubwo umufomozi wagaza arinda gushingirana? Yo, oya, niho nakubwira ngo bavanzeka. Si ho hose nari ko nja se ko ndaganisha iyo ngiyo. Noneho twebwe barafomoraga inzoga batanze, bakagaburira abagabo bose batanze. Abagabo bose bo mu Ariko ujya mu mufomoro bawufashe inkoni, bakamurengereza abana 500 cyangwa 1000. 1000. Ubwo inzoga ruguru zarapanze, ntabwo ni 20,000. Ikizungu kiragenda mashami karagenda arenga. Neza. Nuko. Ese hano hongera bazamazana amafanta, nta by'ifaranga ino? Ni amafanta, ariko Ni ni amafanta amafanta. baba baguze. Ni amafanta. Nuko none kuranga ko abantu bazazirikana wa muco ni uko bazagenda bakaza bagafomora, bakavuga isekuruza akagira gute, kandi bavuge se w'umwana na sekuru w'umwana ngo barekeraho. Ikirangaga wa muco ni uko bahera kuri sekuru, kuri sekuruza, bakamaza mu gifomoro neza neza neza, wa mufomoro wose wa kera. Nuko niho batari barimo kurangizaga, bakavuga ngo uyu niwe muco wacu. Gusa aho bipfiriye ni mu bato. Aha bubu. Abato b'ubu, abasigaye babona kisasa, ab'ubu ngubu nibo bataye umuco, kuko ntibaba bitoza. Tibahaye bitoza. Abakurambere Urumva bacu. nabo nta kindi kibazo bafite, urumva ni ukutabyitoza. Ni ukutabyitoza, kandi si uko barashobora kuba bamwe batarabonye abigisha, ariko noneho ga bafashijwe n'iyi channel y'Amateka TV y'Umurenge, niyo igiye kubakangura. Noneho icyo tunashishikariza n'ibindi biri hirya y'ibi, mwegera abasaza, abagifite amahirwe mu bafite ba sokuru na nyogokuru, mubegere, muza mubabaza ngo ese imyogesho ni iki, inkongoro ni iki, akadete k'umukwe, amata ye mu cansi, mu igisabo ni iki. Iki kwemeza abakobwa b'intango bakazana akadete. Oya. Bakakazana akadete kakabaheza aho icugo ni wa mucoga, ni akandi kakakabika neza pe. Ariko ndacu kaza gakora. Dore ko Kaza gafata barabazanira. gusa ari umutaka, kakamarika nko mu nzu. Ko barabazanira n'inkoni. N'inkoni. Inkoni. Ariko ruguru byo nta by'amasapo byahabaga. Ibi ni iki? Ni ikizungu. Ibi ni ikizungu. Ni ikizungu pe, ibi by'amasapo. Waguha isapo bamwambike. Huye mugabo wese w'imfura yarangwaga Erega mbere hose ngo bari basigaye banazibambika. Bakabakora ku mitwe. Ku mitwe. Ah, ese Zaje kuvaho nyine. Oya, abagabo b'imfura bageze ino barareba, basanga abandi baravuga ati: "Rero mwebwe murasa naho muhaye mugenda kinyume y'umuco." Kinyume y'umuco. Ariko birumvikana. Nta mukazana, ntiyagiye mukazana zo kurasa ubukwe ku Ariko mutwe. birumvikana, wowe se wofotorwa na sobukwe, mugakubitana ibitugu na sobukwe, ukareka kumwambika kumwambika isapo? Hoya, ntiworeka, izo byo ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe, ariko ntibitwara kuri neza nyamara kwinjira neza mu muco ibizishura zose. Noneho ubwo ikibazo winjira mu kundi, dore iki kibazo ni uko bagenda babivanga, barafata uyu muco bafate n'uwo. Icyo tuba tubabwira hano, mwe mwavangitse, muravanga, muvangure, mufate ikintu kimwe. Niba Bakurikize iby'iwacu. Mukora umuco, kandi mujya mu kizungu mukora iby'ikizungu. Ariko ntitubabwire mukora iby'ikizungu mwibagirwe umuco, mugaruke mu muco. Ikizungu ni cyiza. Ikizungu ni cyiza pe. Ni cyiza pe. Ariko kandi tikinavuze ngo mute umuco. Oya pe. Ikizungu se kibwira abantu bacu umuco bawute? Oya. Tugomba gucika umuco, ahubwo ko turabashishikariza ngo nimugaruke mu muco. Bagaruke mu muco. Muhane inka n'abageni. Turimo kubona amakosa kwa ngo watanze inka, baragabye inka. Yego, ya ngabire gahunda zatanga bagemuye. Iyo bazayitangira hariya mu bukwe. Ndetse wishura nuko wambaga inka zitukuze. Kandi dore ikintu cyantangaje tubona ino, nabo ni kwa kundi twagaza tubikora, ni ukuvuga ngo umukobwa aragenda bakamugurira amahuzu. Si uko akayasonesha? Ariko aya maribaya y'ino uzabona ameze nk'amaribaya ya ruguru. Oya, noneho yino sinomenya uko nkubwira, ubu ngo basigaye basona y'urutugu, ukuboko kumwe. Yo kuri TikTok. Ni nko kuri TikTok, ariko Niho abantu bareba. bakayambaraga. None se niwe wari wabona, reba nk'umuntu urimo kuzana, akazana iribaya rifite ukuboko kumwe, uko ukundi ntako. Niko bimeze. Ntayo uri mu kubona, nta n'amakanzu uri mu kubona, afatira gusa mu gituza. Ni ugutangara wa muntu we. Abasaza bari ino turagowe kumubona aho. Ese icyo mbaza, mwega nimwe batoya, twe turakuze, turagiye pi. Ariko ubu natwe turi inyuma nyine, ko twaza tugira muri ikintu inyuma ko turarenguka muhinguka. Ese nkamwe, icyo mbaza cyo kimwe, ko nimukona rya varisi, twega ryari isanduka kera, ko bagitaga ryari isanduka, ese ko nimukona baza bazanamo n'ibitambara cyangwa bazagura amahuzu usazira ibitambara? Yo, woheruka kera ibitambara. Iyi none amubwira igitambara ntibanakizi. Nuko ntibazi no kucambara. Ntibanakizi, ahubwo mugurira isapo y'ibere. Bene ziriya z'abasore. Ziriya z'abasore. Ziriya sapo z'abasore nyine, ziriya nizo bari mu kwambara. Niko bimeze. Niko bimeze. Noneho ga nari ntange nkubwire, iriya varize ugasanga bayiguze, bakagenda bakagura amasahani. Bamara bakaguraga n'ibyo kurya bagahaha, twumva ko ari wa muco. Bakabizana bakahitira mu nzu ye. Guhitira mu nzu ye ntikiraba ikibazo. Oya, ahubwo nibyo byiza, ahubwo jewe kiriya Ariko umva nico kubwira, nzashima. Oya, mva mbaze kubwira ahandi hari ikibazo. Impamvu uri mu gusanga ari mu kugenda bafata ingo nabi n'iki, nuko bataba barabanye na ba nyirabukwe ngo babanze babigishe. Burya erega bagaza muhitiza mwa nyirabukwe kugira ngo Akajya mu nyirabukwe aze masomo. muha amasomo. Akiga. Ye, umwana yaje akiri muto, suko maye waje uzi gucumba se, ugasanga bamwe ntibari banabizi, hari abana babombokaga kubera uburyo yagize yakuze nyine, bakabona ari Neza gukora. neza, ndabibonye, niyo mpamvu abana baba bashaka ubu nyine bagashakwa, baba bagenda bataguza basebukwe mu mazina. Ntibatojwe umuco Umugeni w'itsinda. batoraga mukeba we wahageze mbere, cyangwa nyirakuru mu muhanda. Nyirakuru akazaga akamaza akamutonderaga, akamubwira ati: "Mwana wanje, tuzovuga ngo runaka, tuzovuga ngo igitambara, tuzovuga ngo ni igitimbizo." Inkoni, tuzovuga inkoni ngo ni ishoni. Ati: "Tuzovuga ngo inkoko." Intoraguzi. Intoraguzi. Tuzovuga ngo inka, ati ni ingomoke. Tuzovuga ibijumba. Uzovuga Indofanyi. Noneho ugasanga aho ya masomo ntahandi umwana Uzovuga agabaga amaganga, uzovuga amarezwa. Amarezwa aho wandi ntahandi gabo yamuhereye ayo Ni harya mu masomo. kirambi. Ni harya mu kirambi mwa nyirabukwe. Noneho aragira bamuhaye gakarubanda ngo nuko. Aho noneho Niyo ubwo nyine ari mpamvu n'iyi mu mico kuza nyine yatwinjiranye. Niyo mpamvu yatwinjiranye. Noneho ubwo nyine ari mu kuza bakaba bamuhitiza iwiwe. Yamara gushika iwe akamusanga niyenda n'iwiwe bazanye umukozi. Nuko. Suko afite umukozi mu nzu, wa mwana we naje atazi gucumba. Wa mukozi azi gucumba. Wa mukozi gawe, kubera ko amaze iminsi nyine arahagaritse, azi gucumba, azi guteka gusa, akazamuhamagara ati: "Runaka, gira vuba, zana iki, zana iki, zana iki, zana iki." Ariko Nuko aho nonoga byagera iriya, nico gihe uri mu gusanga ari mu kubwiraga abagabo ati: "Ngaho," ati: "Chérie, umva hano," ati: "Ngaho cumba." Noneho bigeze n'abagabo bino baje mu gikoni. Aho Bagacumba. Bagacumba. Harigeze n'umugore utabizi. Aho noneho n'umugabo akaza gucumba. None yogira ute? Ese wowe ushaka akaba wari kugira ute? He, oya, ni ugushaka indi motif gusha se yavuga ko yaciye iruhande rwa gaze, amazi akamumeneka. Turabagaruye, mugaruke mu muco. Nonoga jewe niyo mpamvu Nimwegere ndakubwira ngo abakazana abana mubawigishe yego. hejuru. Buriya na Bibiliya usomye mu gitabo cya Tito 2, uyisomye gutyo uza ugenda umanura nyine, azavuge ntavuga ngo 2 no ubuntu kuri 5. Ukagenda umanura ngo ubuntu twabonye, ubuntu butagira akagero kandi twabonye ku busa, bukagenda buvuga uburyo abantu bazagenda batanga inama, bukavuga ngo abakecuru nibo bazigisha abagore bato. Si ubwo? Abakecuru nibo bazotoza abagore bato, bakavuga ngo abasaza ibyo bazokora, abasore ibyo bazokora. Ha? Ni ukuvuga ngo ntacyo tutaza dukora aha ngaha kitabayeho, cyabayeho, kandi no muri biriya byarabaye. Byarabaye. Ahari kuga noneho dore ikibazo none, ngo umukobwa arashatswe, ngo wowe kerageze mu rugo, haribwo n'abana banakuze ari aba indisciplinés. Nuko. Hey, yashika mu rugo umugabo Nk'abana yazavuga biriya. agataho wamushenziwe nawe, wamushenziwe wakunje Uzi ko ariyo ikimono nawe mpamvu- agakunja ikimono. None Noneho ubu abandi none iki? gutega nabo. None se nigeze kubona nta video y'umukecuru wigeze gusenga aravuga ati: "Mana we, bamwe twari twarashatswe n'abagabo b'abapagani bakadukubita, ariko twatekereza ko turi abakristo." Kuri we ntabwo bwari ubukristo cyane, Nuko. bwari umuco. Wari umuco, yego. Suko abenshi bubakiye ku muco. Ku muco wa kandi atari uko bataba bakubitwa. Imyaka ikabavugaho. Ikabavugaho. Umugabo ariko wa kera bakaba yageze ku muco. kutubwira ngo bashahu, ngo impamvu abagore banyu bari mu kubasuzugura. Uwo muzehe yaratambutse, yarafunze. Aratubwira umunsi ngo mwebwe bashahu, ngo mutagikubita abagore, ngo uze ufate umugore umukubite, ngo umuzinzure neza neza, umuzinzure. Noneho gukubitaga nabyo, abasaza nabo nubwo bagaza gukubita byabaga byiza. Ariko abagore baravumiriye. Aho baravumiriye. Ko ari- Aha noneho icyo twaba tuvuga none, dore ikintu bazavuga ngo inkoni zigororwa ikirido. Ubu abo bari mu gupfa message. Nibafata abantu, si uko umugore ngo ntiwamusohokanye. Message neza yasambuye ingo. Nimugaruke muze mu muco, mwubake, mureke za message n'ibindi. Wakubita gutya ati: "Yo wewe, iyi ni iyihe message?" Za message zasambuye ingo. Ariko buriya ntukagira ngo ni ntibabanye. ikindi, ntukagira ngo ni ikindi, abana ntibabonye inama z'ababyeyi. Ko ni ukuri. Umubyeyi azayicaza umwana akamubwira ati: "Ugiye gushakwa, urugo ugiyemo, ugiye mu rundi rugo, kandi ruriya rugo rufite umuco utandukanye n'uwacu. Genda, ibyo uzobona byose uzobyihanganira." Uzihangane. Kimwe n'indahiro yabo bari mu kurahira, si uko? Ariko si ziriya ndahiro Ariko ni gutekereza icyo bamara umuntu ari mu kurahira ngo mu bibi no mu byiza nzo kuyanganira, ngo aho uzagwa niho nzagwa, ngo nzagukundira Ririya abawe. jambo rya- Kabiri kangahe nta mwana ukija gupanga iwe, ariko akantu gato gatoya gutya rukaba rurasambuye. Rukaba rurasambutse. Nuko. Kubera iki? Kuriya tukagira ngo ikibazo si isi, nubwo bari urimo kumva abantu benshi bitwaza Ni imico. ngo iterambere nta n'imico ntibayibigishije. Ni imico bakoze. Ntibayibigishije. Eh? Ntibayibigishije. Ko ni ukuri. Rero ababyeyi ni babanze bafata abana babo. Babigishe. Azoza yicaza abana. Erega kuva kera kose bagaza batubirana na nyirasenge waba uwo mwana w'umukobwa agiye gushaka. Eh? Aho umuhungu agafata akigishwa na bakuru be cyangwa ba se wabo bato. Ba se wabo bato nyine mu rungano. bakamwigisha. Bakicara akamwigisha ati: "Dore ugiye kuba umugabo, umugabo ni iyi myitwarire yawe, ni uku niko umugabo azagenda, ukaba mu rugo gutya." Eh? Ariko iby'ubu wawe mugabo Abantu bageze kure wa. Iby'ubu umwana w'umukobwa iwabo nta nama bamuhaye aho, cyangwa imico yasanze Yageze iwabo. no kwa nyirabukwe ntayo bamuhaye, yageze ku ntayo iwabo nta nama. Barimo batamubonye. Nuko. Eh. Yo, none Kera abantu kose yari amayingayo atatu. Atatu mu mbere, kuriya tukagira ngo hari ikindi, amayinga atatu mu mbere kwari ukumwigisha bikavamo abizi neza. Isomo yarisoje neza. Isomo yarisoje neza, kandi abasaza ba kera cyari kizira kumuvuga, ukamenya umukazana runaka yakuvuze, kuja kumwitwarira. Noneho byabaga nk'urubanza. Cyo byari ibintu bikomeye, si biga by'ubu ngubu ngo Ubu ni uko abamuhamagara ndagira ngo byari umwamuvuze turi mu modoka, wa mugabo ati: "Sininde uwo mvuze?" Yewe, ati: "Muzehe we, nibagiwe, mbabariye." Wibagiwe biriya ni ibintu utatojwe. Ese byogenda gute? Ariko nuko Wogira ngo urabifatanye n'ibintu. Wari kuri hano mu ngo akaje karemewe. Uri hano mu Kizungu ntiwababara, uri ruguru niho bababara. Ruguru ntawe rwo bikoraga nabo. Nawe ntawe bivuga. Ntawo bikora, kuko twebwe uracyahariga wa muco, umukazana acaza agahitira kwa nyirabukwe bakamwigisha. Eh? Yamara akazobona kugenda. Usaba iyo bari bagize n'aba ngaba, nibashaka baje muri iyo yabo nzu, ariko bamara icyumweru cyose baza batonda baze kwiga. Hey, yaba amasomo. Ese ko nzangiye none muri ya nzu yabo bazamaramo n'ibindi byumweru mba nkabingahe, tiba ntibobaherezamo umuco? Hey, mu nzu zabo. Ngo batsinde bagire Hari uwo bashaka se? Reka ni ukwisiteresa umugani wabo. Hey. Ni stress. Ngo byose ni ibiki? Hey. Bavandimwe, nimugaruke. Eh? Nimugaruke mu muco. Abantu nibaze wa Mureke abantu nibaze bagaruke. Nimugaruke. Bayoboke. Kabisa, muyoboke. Bareke Muyoboke kuja muri bibaye bagire. Nimuve muri ibyo kabisa. Eh. Tubakanguriye kubwo nimuze. Bagaruke. Mugaruke kandi abakazana mwegere ba nyokobukwe. Cyane. Namwe ba nyirabukwe nimwegere bakazana. Mwegera bakazana. N'abahungu nimwegere ba so na ba sokuru banyu na ba so wanyu. Yego. Babigishe. Babigisha. Babigishe umuco. Babaha inama Babaheze inama. z'umuco, bazaca umugani, bazaza kureba bazavuga mana ibihari, bazaca umugani ngo utema kose atatema. Ngo aritema. Aritema. Eh? Ibi byose byatunaniye, byaduhe icyuya cyaturenze, ni uko twari dukora ibyo batakoze. Ariko kandi usarira hamwe ndimo kubikunda ibyiza by'aha ngaha, hamwe nabo bari mu kubombora, ariko si cyane. Abenshi bari mu kwama bakora ubukwe. Ariko Yego, ubukwe ni bwiza. Haruguru amakwe yari yarashize. Amakwe. Yari yarashize. Ariko naho kandi yagarutse. Yagarutse. Ubu batangije ko barakora amakwe. Yagarutse. N'ubu icyo tubabwiye Ariko twebwe amakwe twebwe nubwo babomboraga, suko twebwe nubwo babomboraga, barekaza aja kubombora mu muryango azi. Cyane, yabarije. Yabarije, azi amakuru yose, ariko Ariko none kuriya kubombora ni iki cyane? Ni ukugira ndagira ngo woroshe dépense. Kuko yaraza n'ubundi none se Biza bibanguka. Uwabombotse we nawe bamwishaga imicoco kimwe n'uwacuwe. Cyane. Twebwe ikibazo si ukubomboka no kugira twebwe gusa yamaraga gushika muri Kuko rwa mbonye bamwe bari bakamwica. Ntimwandike ngo ese ko bazabombora ruguru, bazabombora ariko bakiga umuco. Yego. Namwe Bagahitiranwa ba nyirabukwe. nimubomboka Bakabigisha. muziga umuco. Bakabigisha. Kandi ibyo byo kubombora na ruguru byarabaye, barabombora bagacura, ndetse mugabo bakanaterura. Bakanaterura. Kandi bagaterura ariko akubaka. Kandi Ariko abagasaza. Umva igitangaje noneho, muri mu kugenda mugakora fiançailles bw'imyaka 2, 3, 4. Mwamara ejo gitangaje ngo barasamburanye, ngo urugo ngo ntiwubatse. Ariko ibibazo umuntu baboneye gutya avuye ku ruzi bakamamuterura, bakamujyana, ntiyavuganye na nyamuhungu, ntiyagize gutya, bakamujyana bagasazanya neza neza, akarinda Akarinda agasubira muri rwa rugo. Ariko nta kindi gacyamwakirwa, ni umuco. Ni umuco. Ni umuco, niwo mwubakiye. Umuco niwo mwubakiye, buriya umuco niwo wagaze ugenda Umuco niwo umwubakira abantu. mwubakiye. Rero Turabagaruye ngo nimugaruke. Nimugaruke. Dukomeze gushimira abantu bari badukurikirana, tukaba tuyatuganisha ku musozo. Urabwira iki aba bantu kugira ngo bagaruke? Bakora iki? Urabashishikariza iki? Icyo tubashishikariza abavandimwe, nimugaruke kuri iyi channel yacu, Mateka TV Murenge. Ariko bitabujije ko Ikindi. Nuko ahangaha ntibazohigiraga amasomo yose. Oya. Bitabujije ko no kwegera abasaza bakuru. Nibyo, nimugaruka aha. Aha ngaha uzohumvira akajambo gato, aha ko tuhereza muri synthèse gato uzokumva icyo tubashishikarije cyane, aho tubatumye devoir. Ni kubasaza. Ku basaza, ku bakecuru. Mugende, umuntu afite ingero uko abantu bagiye barutana, ugende mubaza abasaza. Ako tugenda dusiga ni devoir tubasigiye, mubaze abasaza. Kandi ahangaha tubahaye kuri synthèse, ariko kandi ahanini nimukorere recherche yanyu, mugende mubaze abasaza, abakurambere barahari, Ni nka kurya mumenye byinshi birenze ibi ngibi. Twe turasa n'abagiye gutema igisambo, duciye Ni umukero. umukero. Ariko se urababwira Ariko umukero se baranawumva? Ntibabizi. N'igisambo Ntibabizi. ntibakizi. Ntibabizi. Noneho ubutaha tuzababwira igisambu icyo ari cyo, tubabwire n'imyanya y'ibigori, tubabwire n'inkungura, tubabwire Iyo umuntu aseha ibigori. tubabwire n'itonga batwaragamo inkoko. Kandi inkoko zimugenda ku makinga no hari n'imodoka zo zigenda mu modoka. Usanga barazubatsemo Inkoko indarayi. zigenda mu itonga, inkoko ikarara ku mutambiko. Turaje tuzabibabwira ibyo nabyo. Rero wari ubabwiye ngo bagende bayoboke abasaza bayoboke abasaza n'abakecuru. N'abakecuru. Naho niho tubarangiye hari umuco nyirizina. Abo ngabo aha tubaye synthèse, mukurikira ibi, ariko ibindi byinshi mugende mubwira abasaza, bazabibabwira. Ariko ntiturekera natwe, turaje mutwitegure, ibyo tubabwira, ibyo tubasezeranyije Rero tuzabibabwira. nshuti bavandimwe, nawe turagushimiye Asante. ku nama nziza uba waje. Ubundi dushimiye abafana bacu badukurikirana umunsi ku wundi, batanga umwanya wabo bakadutegeka. Ariko rero gukora harya ho bazobigira ihame. Shimira cyane bariya, hari abantu bo muri Australia baba badukandira cyane, n'ubu ama appel yabo ndayafite Ama appel yabo avuga ko babonye Texas. inyigisho nziza bahebaha abana. Yemwe abantu batuye Texas, za Swede, za Hollande, ese nihe handi ho gacwa? Na Norvege barahari. Za Norvege, biriya bihugu ga twebwe twamenyereye ya misozi. Ya misozi. Ya misozi, ukavuga ngo ku musozi wo kwa runaka hariya. Ibi bihugu twari tubizi. Hari umuntu uri muri Norvege yaranditse aravuga ngo: "Se ngo manduru ni iki?" Ngo iryo jambo arashaka ngo nyabunda mugerageze muzoshake agafoto k'icyo kintu cyitwa manduru. Ndamubwira ngo nyuma y'amanduru hari amasonga. Ntibayazi. Ati amasonga, ati ibyo si cyo nikande tureka. Ati nyabunda icyo kintu, ati amasonga tubabwire n'amacoco. Ati izo tuzabibabwira. N'ibituku. Ati n'ibituku. Ati ibyo bintu yasabye ifoto y'igituku. Ariho aravuga ngo: "Se ngo ko bavuze ngo haba igituku c'umugoti, ngo n'ikindi gituku, ngo se n'ibituku byose?" Uti ni ibituku. Ati nyabuna mudushakire amafoto yazo. None ga amafoto agiye kuza. Amafoto agiye kuza. Agiye Inshuti kuza, bavandimwe, tubashishikariza. mwitege gusa mugume musharishe umuriro, ntimukabure umuriro kugira ngo mubashe kudukurikirana. Mugure za power bank. Mukore za power bank, power muzoza mubona imiriro kugira ngo mubashe kudukurikirana. Yego, turabashimiye, turasaba n'abatarakora subscribe bakomeze bayikore, kandi muze kandi mudufashe gusharinga ibi biganiro bigende bigere ku bantu bose. Turashaka kwigisha abana kugira ngo baze bayoboke inzira nyakuri. Ha? Inzira nyakuri ibaganisha mu kubaka iwabo no kumenya iwabo no kuzirikana iwabo. Sawa, murakoze, mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ikomeze ibafashe. Asante.